Yolo sangi yolo siti komba gani su tamie gusa sino no manifite ni choku yolo. Ni Nyirakaruhije Felista umukecuru w'imyaka 67 y'amavuko ubarizwa mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe utuye mu mudugudu wa Nyarubuye akagari ka Kabeza mu murenge wa Nyange ho mu karere ka Musanze. Felista avuga ko imyaka ibiri ishize asa n'urara hanze kuko inzu yitamirije imyenge impande zose. Nahari igitanda cye aho uyu mukecuru arara ni imyenge gusa ngo ku buryo imbehe imusanga mu nzu. Umuyaga nyine gurenda kunyicira ubu buturuka muri birabyenge nkagira nubwo abanywe inzirangwa halalo nicaye ndaraga nicaye ndi kugira ngo irambe nuko nugufatanya n'inzara zose n'inzara yabirikundya nuko maze nkumva n'umuyaga guraje nkagira ngo ndarara mpfuye. Abaturanyi ba Nyirakaruhije Felista bavuga ko iyi nzu n'ubundi yari yarayubakiwe n'ubuyobozi bw'akarere bitewe n'uko atari yishoboye. Ariho nabi kuko ari n'umucambere, ariko uburyo iyi nzu aya mabati leta yari yamuhaye, ariko inzu yageze aho irasaza, mbese ubu nta bundi bushobozi afite bwo kuba yayubaka. Mutuvuganiye rero mwakagombye kumufasha. Ubuzima bayeho ni bubi. Inzarimo ikintu twabona bamwubakira gamusangagamo akarara yicaye abura uko yaryama. Ubuzima bwe n'igisimba kiri mu ishyamba kirimo ubuzima. Ubuzima bwe bufashwe nabi cyane, arara nabi, arara habi. Nawe nageze ku buriri bwe naho arara wasanga ninka zikwitahara nirankaye kwimurusha kurara neza. Ubuyobozi bw'akarere ka Musanze bwo buvuga ko icya mbere ari uko bwamushakiraho kuba kugira ngo harokorwe ubuzima bwe mu gihe hagishakishwa uburyo uyu mukecuru yakubakirwa nk'uko bivugwa n'umuyobozi w'akarere ka Musanze n'uwo muremye Janine. Ubundi umuntu wese ufite ikibazo cy'imiturire ntabwo tugomba kurebera niba akiri muri iyo nzu igiye kumugwaho. Ikintu cya mbere tugomba gukora ni ugukiza ubuzima bwe. Kumwubakira bishobora gufata umwanya, ariko gukiza ubuzima bwe bw'ako kanya ni ibintu byoroshye, ku buryo kumwimura ukamushyira ahandi hantu akaba acumbikiwe ahantu habereye umunyarwanda, ku buryo atari afite impungenge ko igiye kumugwaho isaha ku isaha. Gutabarwa byo ni inshingano kugira ngo ajye gutura ahantu hatekanye, hanyuma uburyo burambye bukazaboneka, ariko hagati aho afite ubuzima butekanye. Uyu mukecuru Nyirakaruhije Felista iyi nzu ayibamo wenyine kuko nta n'umwana ndetse nta n'umwuzukuru agira. Muhoza Honore, Flash TV, mu murenge wa Nyange ho mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.